mu mudugudu wa Buhoro mu kagari ka Kamoza mu murenge wa Kimisagara ahazwi nko kuri ruhurura ya mazi abahaturiye mu gitondo cya kare kuri uyu wa gatandatu ngo nibwo babyutse bagasanga umurambo w'umudamu ngo uri muri iyi ruhurura. Abaturiye ruhurura ya mazi bavuga ko uyu nyakwigendera ashobore kuba yishwe n'amazi. Kandi nahaciye mu gitondo kugira ngo hano hari umubyeyi hazwe bamusanze mu hano amusanze mu kuri agwe nijoro wasanga hanaturutse ari haruguru Nyamirambo kuko hano hamanuka amazi menshi amutwaye yamutukanye ntari aharibyo akagwamo kuko ibiraro birashaje ugeze na hano haruguru hari ikiraro kiryamye kwa padiri ariko imbaho zarashaje nabimenye nko mu masaa mbiri n'igice papa wo mu rugo yaravuye muri siporo arambwira ngo hano hepfo ngo haguyemo umuntu njye naje ngeze hano abantu bari barahakubya mwanshirise ngo nisubire inyuma ngo njye guca hariya mama yamvura ya ninjoro ishobora kuba ari amazi yamutembanye akaza akamuzana mu bana nko mu kwa cumi n'abiri nabwo hari umuntu bakuyemo bakaba bavuga ko yadodaga inkweto Nyamirambo kuko nta gikomere yari afite ashobora kuba hari ngo yaba yanyweye akaba yavuyemo ninjoro muri ya mvura yavaga ninjoro inzego z'umutekano zahageze ariko nanone bakomeza bifuza ko ibiraro byambukiranye ruhurura ngo byagakwiye gukorwa kuko bimwe na bimwe ngo byagiye bicika ndetse batanashidikanya ko abantu bagenda bagaragara muri iyi ruhurura bapfuye nabo ibi biraro byacitse bishobora kuba bigiramo uruhare nkuko ushobora kunyereraho mu gihe wambuka ukaba wakwituramo bikakuviramo kuhasiga ubuzima. Ikintu twakora hano ni ugushyiraho ibiraro hari ahantu hari ibiraro byashaje imbaho zashaje no gukora hano hagiye hakukumuka igikwiye gukorwa urabona ko nyine urabona ko hameze nabi nk'ino nzira benda ari igihe bayimura bakayishyira ahandi hantu urabona ko abantu bahacaye nijoro bakagwamo. Abanyamakuru ba BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara Kalisa Jean Suvere gusa ntibyadukundira. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru kugira ngo hasuzumwe neza hamenye icyaba cyahitanye nyakwigendera. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Nyine yaragiye kuruhuka yaramaze iminsi arwaye papa rwose. Yaramaze iminsi arwaye igituntu yararembye byatari yarazahaye. Amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo wari usanzwe utunzwe no gusaba umuhisi n'umugenzi muri aka kagari ka Kamutwa mu murenge wa Kacyiru mu karere ka Gasabo yamenyekanye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu asanzwe mu maesikariye yazwi nko kwa Bonke Bare aho bamwe mu baturage babonye iby'urupfu rwe ndetse banashimangira ko bamubonaga umunsi ku munsi bamuzi ku mazina ya Kabobo mu izina ryo kugasima bakavuga ko ngo yaba ahitanywe n'uburwayi bw'igituntu amaranye igihe kitari gitoya. Saa munani Kameza mama nibwo yitabye Imana. Nibwo yapfuye. Yitwaga nde? Yakoraga iki ubusanzwe? Yavomeraga abantu agakora ibiraka. Yitwaga nde? Yitwaga Karibobo. Kabobo? Imyaka ye ntabwo nyizi na musanze Kigali ameze kurisha akora ibiraka yapfiriye ku mesikariye yo kwa Bonga. Usanze nanjye abantu bateranye gutya nibwo kuza kumenya uko byari bimeze ariko amakuru ahari mu bigaragara byo ni umusaza wakundaga kwicara hariya yararwaye aryama mu rugo bimuviramo kwitaba Imana nibwo iriya modoka ya polisi ije ikamutwara yabaga aryamye hariya hirya ari naho aterewe turaka twa hato na hato ubwo ku mugoroba yaryamaga hariya kwa Bonke Bar ubwo rero niho bamukuye bamukomezanyije kwa muganga ibindi byisumbuyeho twazabimenya amakuru ari imbere nyine tuntu umuvandimwe wacu wagize impanuka wapfuye muri make yararwaye amaze igihe nk'amezi nk'abiri gutyo arwaye igituntu yari uwo kugasima muri make ni uwo kugasima umva yitwa Kabobo niryo zina tuzi yari amaze amezi menshi ariko bakajya bamubwira ko ajya kwa muganga akabyanga rero abaturage bamujyana kwa muganga bamujyanye kwa muganga bamubwira ko arwaye igituntu yapfiriye kwa Bonke Bar yagiye kunywa se oya nyine ni ku gasima yajyaga kuhafatira imiyaga urumva ahantu yaryamaga hose bari baramwirukanye baramubwiye ko agomba gutaha baranamucyuye akagaruka i Kigali.
ubwo twahageraga twasanze inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha aribo bamaze kuhagera ngo hakorwe iperereza ndetse n'uyu murambo ube wajyanwa kwa muganga hakorwe isuzumwa habe hamenyekana icyaba kimuhitanye. Ariko abaturage bashimangira ko ngo uyu Kabobo nta wundi muryango wuzwi, bityo agomba kuba umuzigo wa leta. Isaha 8 n'iminota 40 ubwo yapfuye. Amakuru y'urupfu bayakiriye ute? Umva nyine kubera bwa uburwayi yararwaye, bariya batoto bacu nibo bamutwaye, ubwo nibo bazi gahunda bazatugezaho nk'abaturage batubwire uko tuzabigenza. Usibye kuba abaturage bavuga ko bashenguwe n'urupfu rwa Kabobo ngo bitewe n'uko mu burwayi bwe yirengagijwe n'ubuyobozi bwite bwa leta, basaba ko ubuyobozi bwa kagombye gufata abo batagira iyo baba mu ndimi z'amahanga abazwi nka homeless, bakaba bakwitabwaho cyangwa se bakabaririzaho bavuka bakoherezwa mu ntara aho baba baraturutse, ngo naho ubundi bitabaye ibyo abazahitanwa n'inzara cyangwa se uburwayi bwo kurwara bakabura ababavuza ngo buzagenda burushaho kwiyongera. Abadafite aho baba nyine bazajya babohereza iwabo niba badafite aho baba nyine, kuko ni abantu bakuru. Udafite ukuntu ahiga uri kubyumva neza, azajya ataha ajya guhinga. BTN TV mu murenge wa Kakiro mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. N'abaturage mu kagari kabayimba umurenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu batabaza abana badusenga Imana barwaye amavunja ngo bitewe n'uko umubyeyi wabo yabatereranye. Mbibonye nangaha ndabona nzi ko amavunja kiba gitera amavunja. Ni ukuvuga ngo njyewe mbibonye ni imibereho mibi y'umubyeyi, kuko ngo uyu mwana birashoboka kuba afite imibereho mibi ndetse nabyo afite imibereho mibi. Aya mavunja mu buryo nyine nawe urabibona ni umwanda nyine uba uri mu aka gace. Kuba umuntu aba ameze gutya nta kintu bamukora nk'abayobozi nabyo ni ikibazo. Ugomba kubagira ubuvugizi abantu bakajya barita ku bana babo kugira abantu bagira isuku, umwanda mwinshi mwaka gace kabisa. Naba sisi wabibonye turabibona turabibona kabisa, ariko biteye agahinda biranababaje kuba umwana gutya utari wajyana no ku myaka 15 ari mu buzima nk'ubu ngubu. Ngiye niko mbibona. Ubwo twaganiraga n'abaturanyi be bo muri iyo santire ya Gatovu batubwiye ko ngo aya mavunja aterwa n'umwanda, abandi batubwira ko ngo aterwa n'amarozi. Ariko bamwe bavuga yuko yari amavunja ari ibitererezanya, niyo mpamvu yadakiraga. Oya, ntabwo ari amarozi. Ntabwo ari amarozi, ni ibintu uburwayi mbese bw'umwanda bituruka ku mwanda. Oya, amarozi y'amavunja asabaho ni ibitererezanya, ntabwo ari kuvuga ngo ni umwanda, ni ibirogano bamuhaye umwana yari ari muzima. Bakomeza bavuga ko ngo mu bituza umurinde ayo mavunja muri abo bana ngo biterwa n'uko batiga ngo ndetse no kubura uwabitaho. Ntabwo biga, ntabwo yaba yiga ngo abafite amavunja nyine aba yaranze ishuri, ariko biba biterwa n'imibereho mibi. Aba bana ntabwo babona igihe cyo kujya kwiga, kubera ko ntabwo wafata igihe cyo kuvuga ngo wajya kwiga nta kintu wafashe, kubera ko ntabwo waba wabwiriwe nangwa si wanaburaye nabwo ubundi ngo ube wabona igihe cyo kuvuga ngo wajya ku ishuri, nta nubwo wabitekerezaho. Ubwo ni ukuvuga ngo rero bari abana bagomba kwitabwaho, bakitabwaho n'ubuyobozi, bakitabwaho n'ababyeyi bose bakareberera abana kugira ngo bagire ikiboneka. Niko kwitabwaho n'abayobozi n'abana. Ubwo twagerageza kuganira na Dusengimana umubyeyi w'abo bana barwaye amavunja, yanze kugira icyo abivugaho, gusa twemerera ko ngo arwaje amavunja. Wayikomereze ndakunde. Ni byo urwaje amavunja? Ngibyo ni byo uri kumva ko. Twagerageje kumusanga ngo inzego z'ibanze harimo n'abajyanama b'ubuzima, bamubwira ko umwanda abana bafite wo kurwara amavunja kagomba kubitaho ngo umubyeyi. Birangije noneho nyuma yaho abanyabujyana mu buzima bafashe ya mbere bajya guhandura amavunja ku mubyeyi, noneho kugira ngo noneho bagura n'amavuta ya vidange bajya basukamo kugira ngo reka amavunja yaza guhonga. Birangira
nyuma yaho umubyeyi nawe abana ageze arabaterana bite nuko yirirwa mu kazi k'icyayi. Ku murongo wa telefone bite tuganira na Nyansenge uva munike umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyundo yatubwiye ko ngo iki kibazo agiye kugikurikirana gusa nanone kandi ku murongo wa telefone ubwo twaganiraga na Marirwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yatubwiye ko ngo bagiye gukora ubugenzuzi bw'imitsi ku kibazo cy'abaturage barwaye amavunja. Tuzakomeza gukora ubugenzuzi tugenzure dukoresha amatsinda y'abayobozi bari ku nzego zitandukanye abatowe n'abaturage begereye abaturage bari mu midugudu ibyiciro inama y'igihugu y'abagore y'urubyiruko tunakore n'ubugenzuzi ariko bibaye na ngombwa hari abo tubaza inshingano batakoze nk'izo ngizo zo kumva ngo umuntu aracyarwaye amavunja muri iki kinyejana atarwaye mu mutwe afite imbaraga agenda abantu bamubona ibyo bintu rwose bigomba guhagarara kandi nibigushobokeruze no kumpa amazina n'ahantu nzabyigenzurire mu gihe gitoya cyavuba. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko biteye agahinda ko n'umubyeyi w'umusirimu mu nzira ngo ariko arwaje amavunja ari nabo bahera basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zakurikirana uwo muturage Dusengimana urwaje amavunja ngo ndetse byaba ngombwa ngo agashakirwa n'ibihano. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.